abadukurikiye tubahaye ikaze tubihanganisha uyu munsi turibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka iragira iti twibuke twiyubaka. Abatuye mu mahanga rero n'abari mu Rwanda hirya no hino turabihanganisha kandi mugire umutima ukomeye. Kuri uyu munsi ku itariki 7 z'ukwezi kwa kane u Rwanda n'isi turibuka Abatutsi bazize Jenoside, bazize uko baremwe. Kuri uyu munsi rero turi kumwe na n'umukecuru ukuze yarokokeye Sainte Famille muri 94 ariko muri 59 arokokera Mureto Kicukiro. Turagira ngo rero atangire atwibwira ariko natubwira inzira ndende yanyuzemo, inzira y'umusaraba guhera muri 59 kugeza ubu ngubu, kugeza muri 94 ariko ubwo turaza no kugaruka uko yatangiye yiyubaka, uko tugomba kwibuka twiyubaka. Tubahaye ikaze. Murakoze. Ibyo muri 59 byo nari mutoya ariko ndabizi, nabwo habaye intambara ikomeye ya Leta yaba Jenoside, nyine ari intambara. Ariko abantu baratungurwa, batungurwa no kubona abaturanyi babo babica, babasahura, bica abagabo n'abahungu b'abasore. Ahubwo ibyo ntabwo bicaga abana batoya na ba nyina. Ubwo rero urumva abapfuye barapfuye, ababashije kurokoka nibo barokokeye kuri Leta Kicukiro. Kubera ko kera iyo wahungiraga muri mu kiliziya cyangwa se mu rusengero, ntabwo abantu bageragamo nk'ibi ngibi byo muri 5 byo muri 94. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo waba ugeze kwa padiri cyangwa ukagera kwa pasiteri mu rusengero cyangwa se mu badive, ntabwo abaseso ntabwo bagusangagamo. Abaseso ba kera rero nibo bahibaye interahamwe z'iki gihe. Ni ukuvuga ngo Perezida Habyarimana yahinduye abakuraho izina ry'abaseso ryo muri 59, noneho abahindura interahamwe. Harimo rya jambo yavugaga ngo nzambika interahamwe zanjye tumanuke. Ubwo rero ibyo muri 59 kuko byabaye bibi cyane, igitumye ariho nahereye kugira ngo nkuganirize ubimenye nk'umwana, nuko kuva muri 59 kugeza muri 60, kugeza muri 73, 62 kugeza muri 91, kuzageza muri 94, izo nzira, iyo nzira yose uhereye 59 nta gihe na kimwe umututsi yigeze agira amahoro. Bahurijwe uburenganzira, umuntu akaza agatwara umurima wawe ntugire aho urega, wasanga abandi bavuga bakavuga ngo nguwo, bagashyiraho amazina yitwa inopfu, umusonga mu rubavu, mbese itotezwa ribaho cyane mu mashuri. Ntabwo twebwe twigeze twiga kuko data yarahunze dusigarana na mama wacu, bakajya bavuga ngo twebwe ngo tuzigishwa ngo n'inyenzi zigarutse, ngo kigera garutse mu Rwanda. Ntabwo twigeze tujya mu mashuri, nta nubwo nzi kwandika no gusoma, nubwo mpaguruka nkajya Burayi guserukira wenda igihugu cyangwa se nkajya na Dubai kuzana igikombe cy'igihembo, ahubwo baba bimpaye kubera ko babona hari aho navuye, hari aho nageze, kuko nanyuze inzira ndende cyane ikomeye. Ni ukuvuga rero ngo ntabwo nubwo bishe Abatutsi muri 94 ariko n'ubundi bari barapfuye, bari mu gihugu cyababyaye ariko ntabwo bagiraga agaciro. Icya mbere ntibigaga, icya kabiri ntibagiraga agaciro ku butaka bwabo, icya kabiri nta jambo barafite mu gihugu, ntabwo wajyaga kurega umuntu ngo agucire urubanza. Umuntu yimuraga imbago ku murima wawe akaza akawugutwara ubireba, ibitoki byawe bagacumitamo igiti bakabihirika ntugira aho urega. Ni ukuvuga ngo haje gutsembatsemba n'itsembabwoko barabishe kera. Hari ubwo wabyuka ugasanga urugo rwa kanaka barwishe rwose, barurangije, basahuye, batwitse, barangije, bakavuga ngo yari icyitso ngo akorane n'ingenzi zo hanze. Twebwe ntabwo twari tuzi ingenzi icyo ari cyo. Kuko umubyeyi wacu amaze guhunga papa wacu, ntabwo twongeye kumubona. Yahungutse ejo bundi Jenoside irangiye, ariko ubu yaje gupfa, amaze imyaka 7 apfuye. Bivuga rero ngo muri 56 nibwo batangiye gufunga abantu ngo ni nabwo nibyitso. Muri 94 bafunze abagabo, bamwe barabica,
barabarangiza nubwo ngo bagendaga bica uko bashaka bakica uwo bashaka bagakiza uwo bashaka bakabara n'uwo bashaka nta jambo ntaki nta mwana wagiraga ijambo mu ishuri bahagurutsaga abana n'ababaga bafite ababyeyi babo twebwe twari dufite defo kuko data ngo yari yarajyanye n'inyenzi twe ngo twari nyangarwanda ngo twari kuziga ari kumubyeyi wacu aje kuko ngo umubyeyi wacu yanze igihugu no kuvuga ngo nabasigiranye n'ababyeyi batabishe barabahagurutsaga bakabwira umwana ngo ese abana baringu mu abana barindwi ngo wishemo batatu hasigara bangahe umwana w'umututsi yamanika gatoki batireka data umwana w'umutu yamanika gatoki akavuga ati wishemo bane hasigaramo umubare uyu n'uyu bakamuha amanota akazatuma atsinda akajya muri secondaire kuko yize uko yakwica abatutsi akabarangiza kugeza ubwo ari uvuge ngo wishe uwa nyuma ubu bamazeho inyigisho barayigisha abasaza aho bicaye bakigisha ibyo aho babanywera inzoga bakigisha ibyo ahatunga kuri umuturanyi uri umwana ukina n'abandi bakavuga ngo dore yanopfiraje dore yanzukiraje twari dufite amazina atameze nk'ay'abandi bantu twari tumerewe nabi n'ukuri ntakubeshye nubwo twanyuze inzira ndende ababashe kurokoka nubwo twarakotse turi ibimuga ariko ndagira nkubwire ngo muri iyi myaka 27 nibwo twumvise ko umuntu ari umuntu kandi ari umunyarwanda niba ufite imyaka 63 imyaka 27 akarwa wumva wabaye umuntu wisanzura mu gihugu cyawe urumva ko ari ibintu bikomeye ni ibintu bikomeye tugaruke muri 94 ku itariki nk'iyi itariki ze muri 94 nari ntuye ahantu bita mu cyaha hafi kukabahize muri 94 ku itariki 6 nacururizaga mu isoko rya Nyarugenge turataha tugeze mu rugo mu rukerera fungura radio ngo numve burakeye numva harimo muziki utamenye ibyo ari byo sinabimenye nagiye kumva numva mu rukerera umunyamakuru witwaga Kantano arimo arazunguruka ava ku ikorosi ryo kumuhima azamuka ajya ku Gitega agenda avuga ngo abantu bose bagume mu rugo ngo nta muntu wemerewe gusohoka amanuka Kimisagara agenda bivuga kugera Nyabugogo bavugiraga muri mikoro bicaye mbese bari mu modoka koko nta wigeze asohoka nubango byageze 12 muri hantu hose hari akayira hose hari hageze bariyeri interahamwe ariko hagati igihe cyo kwica kitaragera najyaga mbona imodoka ziza zikagera kuri mezo hakurya yacu inyuma mu gikari kuri mezo hari ahantu hari umwanya munini munsi y'umukinga aho mezo yubakiye tukabona imodoka ziragenda zimena abantu z'amabisi ariko twaje kubimenya nyuma ko ari abantu b'abasore babaga bajyanye igabiro kwigisha kurasa abo ngabo rero bagiye kwigisha kurasa atarimo abajandarume cyangwa abasirikare ubwo muri icyo gitondo ku itariki 7 nibwo twagiye kubona tubona abana bose harimo nabo tuzi bari mayibobo Nyabugogo mu mujyi tubona barambaye tubona afite imbunda ubwo batangiye ubwo ngubwo batangira kwica habwo ni ngombwa ngo mujye abo bahereyeho ariko bahereye ku baturanyi banjye hari umugabo atuyoboraga muri iryo joro yarapfuye hari undi wari umuturanyi wacu naho yari yapfuye nubwo ngo abantu bose twari tuzi ko ari abaturanyi bwakeye mu gitondo bahindutse interahamwe ukabona ntaho uri buhungire cyakubona ukabona baje mu rugo rw'umuntu bazanye impimpiri baraje barashenye barishe bararashe harimo amasasu harimo impiri harimo amafuni matoya amwe mu cyaro ntabenyaga aho byavuye abantu barabica mu cyafi hari abana benshi cyane b'abanyenyanza twari tuzanye bacuruza gacagwa barabica barabarangiza barica impinja bajya bazikubita ku bibambasi abandi barababahoza
abona bamaze kumwica nawe bamubunye amaguru n'amaboko bagasiga bamurasha akagumaho hagira abatoranyamo nyine bavuga ko abo ngabo bazajya barongorwa n'izo nterahamwe nyine zitagira abagore ngo ntabwo bashebuje bagira abagore bo ngo nibava ku kazi bamwe inzoga babura abagore bagira abo bazigamira nyine ku buzima bubaho Yesu ubw'Imana yakoze imirimo n'ibitangaza inkoni ibyo byose mbabarira nyihanganira gatoya kugeza ubwo ku Imana yakoze imirimo ntago mbizi jewe nibonye Sainte Famille ariko ndi igisenzegeri ngeze Sainte Famille batubuza kwinjira hinjiraga umuntu mu kiriziya ufite amafaranga inyuma aho ngaho barabicaga kwica abana bankurira mw'abana barambitse hasi umuntu mu muhima araza arabakiza umugore twasanganaga ko proso mu Kiyovu agenda ajya kumisha mu Kiyovu ngeze hariya mu Kiyovu munsi ya DPR aho twasengeraga barongera baranyirukana ngo bajye gushaka aho banyuze iyo nyenzi barongera bankatisha ruguru bageze ruguru abari urumva ko waje kuntega amatwi icyo cyonyine umuntu aguteza amatwi akumva icyo umubwira mukaba muri kumwe nk'uko uravuga uti uko byagenda kose mfite umuntu nyitako urumva niba mfite imyaka 63 mu myaka 27 akaba rwo mbonye abantu nisanzura nkababwira iki ikiri ku mutima reta ikanyizera bakavuga bati igenda ugihanze ntarize ntazi gusoma no kwandika bakanyuriza indege nkagenda nkajya hanze nkajya kuvuga ibyacu nkajya Canada nkajya Dubai nkazana igikombe bakanyakira ku gihugu cy'indege urumva ko nabaye umugore ukomeye cyane nabaye umugore w'intashyikirwa kuko iyo reta ikwihayikizera utarigeze wiga utagendera ku mashuri ukagenda ugaserukira igihugu nuko wabona ko hari umusaruro ukuvamo cyangwa hari icyo ubwira abandi banyamahanga kugira ngo bumve ko nubwo batwishaka tuza kwiga ariko dufite ubwenge bwa kavukire ni ukuvuga rero ngo bana banjye nubwo mwaje kumbaza ibyo ngibyo umwiyubake mukomere kandi ntimukituri nabi uwayibagiriye ahubwo mujye mutumbira ijuru muhamagara Imana kuko Imana niyo yatwongera iminsi yo kurama umwana w'umuntu we ntabwo ashaka ko n'ubutwa tukiriho twapfushije abana murabizi abana bacu baguye ku rugamba bandi barabatemye batemye abasore batemye inkumi batemye impinja bazikubita ku kibambasi batemye abakecuru abasaza batanga amafaranga ngo bakurokore bakavuga bati nayo saya usi cyawe kandi ari igihugu cyasko na sogokuruza badutesha agaciro ariko abana bacu bagiye ku rugamba bakoze imirimo ikomeye bararwana bamwe bagwayo ariko abaje urabona ko barategeje ku kintu cy'umusaruro bivuga rero ngo namwe nimukomere mwubake mwiyubaka kandi muvuge muti icyatumye tubaho abandi bagapfa nabura natwe tuzabyara abantu urumva nta mwana wanjye bigeze bica pe nta mwana wanjye bigeze bica abana banjye ndabafite nakubwiye ko mfite abuzukuru tumuhungu byaye gatanu umukobwa ubyaye kabiri bitundu byaye kabiri ina uriya ise uriya mwana w'inzobe wabonye mwiza cyane shimira Imana rero ko Imana yo mwijuru yakoze imirimo n'ibitangaza ariko araho nashatse ntaho mfite araho mvuka ntaho mfite araho mama wanjye avuka ntaho dufite ariko dufite Imana yo mu gihugu cyo mwijuru kandi dufite abana bacu bemeye kumena amaraso bemera kurara mu bihuru baryama hejuru y'inzoka baryama hejuru y'ibikeri barabunga mu inzarira bica kugira ngo badutabare bafatanya na data wo mu ijuru ubu turahari nubwo ndi ikimuga ariko ndahari ntari urabona ko ntacyo mbaye rwose mu by'ukuri batugirira neza batwakira imidugudu iyi nzu ntabwo nayo bacyuye n'umugabo wanjye oya nuba ngo jyewe kubera ubu nari mfite n'agahinda kenshi nuko nari imeze Cyewe nubakiwe no muri Amerika ngende umunyamerika kazi nawo n'umunyarwanda izi nzu nazubakiwe n'umunyana n'abanyamerika
baje badusura twaga kugitega inyamirambo ko narokokiye mu cyabo nawe cyeri Saint Famille ariko naravuye mu cyaha hafi akajya baza nyine bakaza kutuganira izo zaje zubatwe na Bush wo muri Amerika twe turi abanyamerika kazi rero ntabwo turi abanyarwanda uretse ko ari mu gihugu cyacu nuko uvuga rero ngo abandi abo muri Avega aba muri yumbara kabaho nahaguruka nahandi twebwe twubakiwe n'abanyamerika kuko urwanda rukimara bakimara gufata urwanda bagiye bareba bimuga byasigaranye utwana bitagiraho biba uziko bari banyine bagikusanya kwiyubaka ariko amerika ikazi gaturanye mu babaye kurusha abandi baratuvuje ntabwo ibyo ari byo ntabwo ugira kuri televiziyo ntacyo byamarira ariko nari cyakimuga cyakindi cyo mu rwego rwo hejuru ariko guverinoma y'ubumwe iratubuza duha imiti twari dufite uriya mu dogiteri witwa Tiobare aradukurikirana n'uwitwa Rangira CHK yaratiraba umudogiteri wa CHK yari umuganga usanzwe ariko umwana mwiza cyane Imana izamuha umugisha n'ubu kandi turakundana n'ubu turakundana amafite nomero z'iyo mishatsi ndamuhamagara nkamubwira ni niyo mundi yanyitaganyira agasazi kera rero nari umusazi kera nari umusazi jenoside ikirangira najyaga Nyabugogo nkumva ndarwanye kuko byari byarandenze kumuvukira muri umuntu akwica kuva muri 59 ubwo bankubise imiri ture ngiye urayireba bankubise imiri mu mutwe anga mu mutwe ndi umwana batubaha muri Nyabugogo batwica kuyo hariya sinzi ukuntu Imana yadukijije ari kumwe na papa na mama twiroha ku giti cyose turazamuka tuzamuka Kicukiro Imana yaturinda tugera kuri Leta Leta rero nubwo mba bayikiyemo bene wacu ariko natwe ni twarakokiye mu 59 kandi tubwiye nyarutonde nyakabinga urumva urwo rugendo narwo ni urugendo rukomeye n'Imana yaturinze bivuga rero ngo abana bacu uko byagenda kose iki gihugu gifite abantu bakimeneye amaraso iki gihugu gifite abantu bakirwaniriye iki gihugu gifite umva gifite intwari dufite intwari kuko iyo umuntu yemera kumena amaraso yakemera kwitanga akavuga ati nabura niyo napfa ariko bazaza nyuma bazabe ndakubwiye ngo nubwo byagenda gute ariko turi abantu bakomeye kuko dufite abaturwaniriye ndabashimira rero bana b'igihugu ndabashimira ingabo z'igihugu cyacu ndashimira bemeye kurara mu bikere bemera kurara mu bihuru bemera kubaho nabi bamwe bapfa nabi abandi bapfaga natwe dupfa urumva kurwana n'umuntu ukagira ngo uzafata igihugu nawe bakwica nta usangira rudakoramo iki gihugu gifite abantu bakimeneye amaraso iki gihugu ntabwo tugomba kugifata kenye yuko twishakiye kuko gifite abakirwaniriye gifite abagifashe gifite abakirari indaro mbi sinzi niba abanyarwanda bose baze ku iki gihugu gifite abantu bakirwaniriye bigatuma bigera ngaha iki gihugu cy'u Rwanda we wari umwana ndakubona ariko ndakubwiye watereraga amaso bahagarara Nyarugenge wabona amatongo za Shirongi wabona amatongo za Rutongo hariya aha hose hategereye umujyi nabaga nyine mu mujyi mu cyaha hafi ariko isi yose n'aya mazi yose nta yararimo ariko urabona ko twategeza ahantu haryoshye kandi hakomeye kandi hafite abatanze imbaraga zabo kugira ngo tugere aha ngaha niyo mpamvu rero dushimira abana bacu baturwaniriye tugashimira guverinoma y'igihugu yemeye gutakaza abantu bayo kugira ngo abandi tubeho niba barampize kuva muri 59 kugeza ejo muri 94 hajyaho nasigarana umuvandimwe nkajyaho nasigarana umugabo nkajyaho nasigarana nawo mu masenge marume data wacu iki ariko dufite abana nkamwe dufite abandi dufite abatwitayeho farira tuvuza nta kibazo mfite undembye nafata igipapuro cyanjye nkagenda nkajya muri farije bagakanda muri computer turi muri computer bakambura bakangurira imiti hagaruka nkicara tugira n'abandi batugirira neza baratwubakira iyi nzu nicayemo si y'umugabo wanjye iyi nzu nicayemo si ya data nta nubwo ari ya data wacu nta nubwo ari ya sogokuru ko sogokuru yaguye igitovu data wacu aguye igitovu ababyeyi banjye bose babaga hanze urumva da sogokuru yari umushuru shefu wanu bita ku gikongoro avayo aragenda kongera muri Kongo ahantu bita igitofu niyo yaguye n'abana ba data wacu ariko haje data wacu umwe ari ku Gisenyi yaraturanye na papa wanjye mu midugudu babahaye nuko uvuga rero ngo
twebwe twubaha abana bato abana bato baremerwa gahaguruka bakajya kwitanga bana baritanze hari abana benshi cyane baguye hariya bitaga kiminoroje ku muhima kiminoroje ku muhima kiminoroje hariya hahoza akarere ka Nyarugenge hari haguye abana benshi cyane bagiye bakura mu nzira ngo nibyitso nukuri genocide irangiye ibambase byose byari amaraso gusa bagiye bicira abantu batwiciye abana batwikira abasore batwikira abagabo batwikira imiryango ariko data wa mwijuru bana bamujye mumenye imana ko numenye imana izakurengera rero ndaha nange nice mu buzukuru banje nta kibazo mfite nubwo ndu murwaye nkandi kimuga ariko nzi neza ko hari ikimana y'umwijuru yankoreye hari icyo abana bacu barwaniriye baraturwaniriye ibisezegeye birasigara kandi bageze no mu Rwanda retira tuvuza uburero turakomeje mukomeje kwiyubaka komeje kwiyubaka kwaburara nkuko abandi baburara nubwo nta kazi dufite ngirango ejo bundi baje kuduha ibyo kurya wararebaga bari abana bari bavuye ku kuri banke y'igihugu ntabwo nziyo bari bavuye beka kuri beka ntabwo nzaho bari bavuye wabonye ko waduhaye ibyo kurya ahubwo mbabareye ko ntatese nayo nkugaburire ndabifite ntabwo nshonje ariko uzagaruke rero no kuvuga ngo ducishije muri makeya ntabwo ndiho kubera ko mfite ubutwari bwinshi ntabwo narokotse kubera ko abapfuye hari icyo nabarushaga ntabwo narokoye utwana kubera ko babapfushije bari ibigoryi ahubwo data wo mu ijuru niwe ujya kudukorera imirimo n'ibitangaza umwe agapfa undi akabaho nk'uko nawe uriho nk'uko nuri ariho nanjye niko ndiho n'abana nari mfite gusa ikintu cyatubabaje kikadutera agahinda kugezana n'uyu munsi nuko nubwo abana bacu bariwe na leta cyo ntabwo nasiga nabivuze abana bacu bariwe na leta nibyo koko baratsinda bafite ama diplome ariko ntibabona Bruce ariko kugeza uyu munsi wa nonaha ntacyo bimariye kuko niba wigishije umwana akiga secondaire yonyine ntabone université ntago zakura akazi kuntu umwana wari umushomeri yicaye kandi yarize akigira ku mafaranga ya leta ukabana ntacya kumariye nawe nyabura ngo avuga ati mama yaransigaranye ndiga ariko naburangiza aho nigejeje urabona ntago ndi umuntu warira abantu muri university urumva ubwo baricaye baraho ngaho ariko data wo mwijuru ugena njya mvuga ko hari icyo azakora kuko nanjye hari icyo yankoreye murakoze rero reka turekere aho ngaho turabashimiye rero abari baduteze amatwi munadukurikiranye dukomeza kubihanganisha aho muri twibuke twiyubaka.